Ahagana saa sita n'igice z'amanywa mu karere ka Ruhango habaye impanuka idasanzwe. Imodoka yo mu bwoko bwa kwasiteri yari itwaye abanyeshuri ibakuye mu mujyi wa Kigali iberekeza mu karere ka Nyaruguru mu ishuri rikuru rya Mere de Verbe Kibeho. Umushoferi wari utwaye kwasiteri yaje gukomereka ku buryo bukomeye ndetse na bamwe mu banyeshuri nabo baza gukomereka. Ku bw'amahirwe nta numwe wigeze wasiga ubuzima kuko bahise bajyanwa mu kigo nderabuzima cya Kibingo. Iyi mpanuka idasanzwe yabereye hazwi cyane nko mu Gataka. Bamwe mu baturage bagaranga impanuka ibe byaba byatewe n'uburangare bw'uyu mushoferi wari utwaye kwasiteri, cyane ko bavuga ko ngo yari afite umunaniro ukabije akaza gusinzira maze ngo akaza guta umuhanda, bikaba aribyo byateje impanuka. Ugenze imodoka yihetse sima iturutse ruguru kuri beka, impanuka ivuza amahoni menshi cyane. Noneho ino modoka yihetse abanyeshuri ireya simaje idikubita iratara ku guhanga. Abantu bose n'abanyeshuri ko nta munyeshuri uhasize ubuzima na amahirwe. Aba baturage bagaragaza ko ari ikamyo yavaga mu karere ka Huye ngo yagerageje kuvuza amahoni cyane iburira uyu mushoferi, ariko ngo uyu mushoferi aza guhunga ikamyo arangije ajya kugonga muri depo y'inzoga za Skol ahazwi cyane nko kwa Pacisi. Inzoga zose zitazimenagurika ndetse nawe uruhande yari yicayemo ruza kwangirika, bituma uyu mushoferi akomereka ku buryo bukabije cyane. Aba baturage barahamya ko kubera imodoka zimaze iminsi zikora akazi kagiye gatandukanye by'umwihariko zitwara abanyeshuri ndetse no mu minsi mikuru, bamwe ngo mashoferi usanga batabasha kubona umwanya wo kuruhuka, bikaba aribyo bituma bakora impanuka. Aba baturage bakavuga ko abashoferi bajya bahabwa umwanya wo kuruhuka kuko ngo iyo umuntu ataruhutse neza biri mu biteza impanuka nk'izi. Ntabwo bagakwiye gufungira imodoka hariya kandi bazi ko ikamyo zihamanuka. Uri kumva abapolisi bahagarara ahantu hatemewe, nicyo kintu twabasha kubashira. Hano umuntu atatwaye inyuma ntabwo iyo mpanuka yabaye kubera umupolisi, kandi byose bagira bate babasha kubihisha. Bagakwiye rero kugira ite, bagakwiye kujya bahagarara ahantu n'ubundi ikamyo yagakwiye guhagarara. Ntabwo ari ngombwa kugira ngo umuntu agenda ahagarare hariya ku gacuri kandi hari ikamyo n'ubundi igomba kugira ite, igomba kuba yahafungira cyangwa ikahafunganya n'indi. Ntabwo ari impfusa n'ubundi zisanzwe zihaba. Bibaye byiza imana kereka bafite umudodani ku buryo imodoka zazigira umuvuduko zigendera kuko hano hateye ubwoba birakabije. Kandi urabona ni mu mahuriro ya gare, ni mu mahuriro ya gare, urabona hari aracuritse hose mu muhanda uri hasi, ariko bashyizemo dodani byaba byiza kurushaho. Mu byifuzo by'abaturage bifuza ko hashyirwaho dodani zagabanya umuvuduko ngo kuko ngo usanga imodoka zituruka hazwi cyane nko kuri 40 n'izindi zituruka mu mujyi wa Ruhango zihurira rwagati hafi ya gare, kandi ngo hose haramanuka ngo usanga hari umuvuduko ukabije. Ibi bikaba aribyo ngo bikunze guteza impanuka za hato na hato. Abaturage bakifuza ko ngo hashyirwamo dodani zajya zigabanya umuvuduko w'ibinyabiziga bikunze gukoresha uyu muhanda. Hajyamo dodani takagira umutekano mu muhanda waho wihariye kuko hano biteye ubwoba cyane. Amahoho abayiruka bakomeretse mu bigo nderabuzima. Imodoka zo ku kigo nderabuzima ziba zabaye nkeya zatinze. Polisi y'igihugu by'umwihariko ikorera muri aka karere ka Ruhango yatanze ubutabazi bw'ibanze. Abari bakomerekeye muri impanuka bihutanwa kujyanwa kwa muganga. Kamanzi Hasani ni umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo, ku murongo wa telefone aganira na BTN TV yavuze ko kugeza ubu nta numwe wigeze umenyekana waba wahitanywe n'iyi mpanuka, agasaba abashoferi kujya birinda kurangara mu muhanda kugira ngo birinde impanuka nk'izi zikunze kugaragara. Nibyo koko uyu munsi ahagana mu masaa 5 ubwo kwasiteri yari ihagurutse i Kigali yerekeza mu karere ka Nyaruguru itwaye abanyeshuri, yageze mu karere ka Ruhango hafi y'isoko rya Ruhango. Hanyuma umushoferi wari uyitwaye ashaka kunyura ku modoka yari muri imbere, ariko abikora atashishoze ngo arebe imbere. Hanyuma agongana n'imodoka yari irimo ituruka mu karere ka Nyanza yerekeza Muhanga. Umushoferi wa kwasiteri akomereka ku kaboko bikomeye cyane, naho umwe mu banyeshuri wari uri muri iyo kwasiteri ikirahure kimukomeretsa gato ku jisho, aho yahise atwarwa kuri centre de santé ya Kibingo kugira ngo yitabweho. Naho umushoferi wari utwaye imodoka we yatwawe ku bitaro bya Kigali bya Muhima kugira ngo nawe yitabweho. Hanyuma abanyeshuri bari muri iyo kwasiteri polisi yahise bafasha bashyirwa mu yindi modoka, ndetse n'uwari utwawe kuri centre de santé nawe amaze kwitabwaho ajyana n'abandi bose polisi irabaherekeza
bagana ku ishuri mu karere ka Nyaruguru. Bakomerekeye muri iyi mpanuka ahanini mu karere ka Ruhango ndahazwi cyane nko mu Gataka, ndi mu ntara hanze niwe nabashiye kureba mu maso ye kuko abandi bo bari barundarunze nubwo bani iki ntabwo nabutinye kwegera ngo nabonye nasanze atababutse ahubwo umukobwa umwe nasanze akiri muzima niwe yari yababutsanga ku rutugu. Nahashize ku munsi w'ejo mu kagari ka Kibimba murenge wa Jarama mu karere ka Ngoma mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda rwabaga ikiza cy'inkuba yakubise abaturage bagera kuri 15 bari mu mirimo y'ubuhinzi mu kibaya cy'Akagera. Inkuru cya mugongo ku baturage bo muri aka gace muri rusange, bamwe baturage bonera isanganye riba babiduhamirije bagira bati inkuru ibabaje nk'ubu nkanjye nk'umuntu wabanje kuhagera mbere nahageze nanjye ubwenge bwahise bubura ako kanya n'ibyo nabifite nabitaho ngo mpita nzamuka n'igare naritaho ngaho nanjye nagiye nyine numva nameze nkaho ari mvuye kuroba. Ubwo nahageze mu gihe nyikuka umuntu nasanze nyine agifite akoka ni umwe mu mbone z'igihugu nyine Nyiragutabara imwe niwe nahasanze ahahagaze irankuba ikubise niyibishe none se n'abantu bazima barimo. Ubwo narebye muri iyo mirambo hari harimo akana k'agahinja niko kari gasigaye konyine karimo kararira. Ese we yari akirimo arasamba nyina we yari yamaze gupfa byarangiye. Umwe yarajyamye hanze niwe nabashiye kureba mu maso ye kuko abandi bo bari barundarunze nubwo bani iki ntabwo nabutinye kwegera ngo nabonye nasanze atababutse ahubwo umukobwa umwe nasanze akiri muzima niwe yari yababutsanga ku rutugu. Yari ari muzima igice cyangwa kuvanga nicyo cyakoraga amaguru yari yabaye paralize. Kubera ko abo bagabo ni abagabo b'abasore nta wari ufite imyaka 40 n'35 urumva ko bari bakiri bato zamutse nyine ku buryo bw'imbaraga. Bari abagabo bafataga abagabo 10 bagafata umuntu umwe bagashyira ku bitugu bakazamura abandi 10 gutyo abandi 10 gutyo nuko nguko babazamuye. Ubwo duteranira ku kagari ka Kibimba. Ubwo mbe muri make twabonaga ari ibintu bigoye cyane rwose biteye n'ubwoba cyane rwose. None nkangaho ni n'umwihariko uru rugo rwo rugize n'ibyago muri uyu mwaka inshuro nyinshi cyane rwose bibabaje rwose. Abaturage bakomeje basaba ko imiryango yagize ibyago ikwiye gufatwa mu mugongo igahabwa ubufasha bwihuse mu rwego rwo kwihanganisha no kuyifasha mu gukemura ibibazo byatewe n'isanganya. Nyine turasabira imiryango nyine asigaye ko mwahe ubufasha. Bumva nyine abapfuye benshi n'abagabo kandi abagabo nibo usanga bafasha ingo. Nk'uko byashoboka leta yashaka icyo yafasha aba bantu rwose. Ana babafasha bashoboye kwiga barihira bakiga bakanabishyira mituweli. Byabana ngombwa nicyo kurya bakakibona. Kundi rw'ubuyobozi muzi w'akarere ka Ngoma niyo nagira Nathalie yatangaje ko bakimara kumenya aya makuru bihutiye gutabara no gufasha abahuye n'iri sanganya. Bahise rero dutabara duhumuriza bakomeretse duhumuriza ababuze ababo ndetse tujyana n'abagize ihungabana kwa muganga kugira ngo bitabweho. Hari abahise bafashirizwa aho ngaho baza no kumera neza barataha, ariko n'abageze ku bitaro ubu tuvugana ubu bavuye mu bitaro batashye. Icyo twavuga rero ni ugukomeza kwihanganisha imiryango yabuze ababo, kwihanganisha abaturage muri rusange, ariko tunatanga ubutumwa ko n'ubundi turacyafite imvura no gukomeza kwirinda ibiza. Hari ibyo kwirinda wenda inkuba ntago twayivugaho cyane, ariko nayo hari icyo twayivugaho kuko tubwirwa kenshi ko ibikoresho by'ikoranabuhanga, hari imitaka bitwikira, kwirinda kugama munsi y'ibiti n'ibindi. Ibyo nibyo tubwira abaturage kugira ngo bakomeze kubyirinda. Mu bana 15 bakubiswe n'inkuba 9 muri bo basize ubuzima. Mu karere ka Ngoma yakomeje asobanura ko ubuyobozi buri mu bikorwa byo gufasha imiryango yabuze ababo, by'umwihariko mu bijyanye no gushyingura no kubaherekeza. Aho biteganyijwe ko bazashyingurwa ku munsi w'ejo ku irimbi rusange ryo mu murenge